ladies and gentlemen, I go by the name of DJ Mr. Bra. That's how we do. Representing the popular culture. Representing the related talent. Game tight. Hashtag Abra. Iryo wizitse. Akakanya ndi kumwe n'umutipe yambwiye ko ari we uririmba reggae hano mu Rwanda. Uri wenyine uririmba reggae, no mwami wa reggae hano mu Rwanda. Ntabwo namenye ibyari byo agusagiye kutubwira uburyo ari umwami wa reggae hano mu Rwanda. Bimeze bite bro? Ibintu ni fresh nari. Twibwire. Amazina ni Eli Rukundo. Eli Rukundo, uri umwami wa reggae hano mu Rwanda. Niko byavuzwe ni nakuvuga. Ababivuga nibyo nibyo ko reggae rwose king niwe king niwe master wayo. Ninjye master kuri reggae rwose. Okay. Aho kugira ngo twemeza ko uri umwami wa reggae rero umanzi ukore nyine ibintu bitwereka ko uri umwami wa reggae. Uri ready? I'm ready. Okay, ugiye kuturirimba indirimbo yawe muso wakoze nziza twumve niba uri umwami wa reggae nyine. Uri ready? I'm ready. Reka tugenze gutya. Hari igihe kw'iyisi haba ko kwiheba, ubuzima bwagucanze, iyi si yagucanze, inzara yakuriye, wait kuko icyo yakuvuzeho kizasohora, ngo kandi yakaremye ni nayo ikamena, isezerano ryawe riri bugufi, wait riri bugufi, isezerano ryawe riri bugufi. Atubwiye ko hashize imyaka 8 atangiye umuziki. Kuki hashize imyaka 8 watangiye umuziki? Byagenze bite kugira ngo byibuze akakanya tube twamenya ngo Eli Rukundo ari kurimba reggae? Twumve n'utugambo tuvugwa ngo niwe mwami wa reggae hano mu Rwanda. Impamvu nuko mama mutamenye kuva nashyira hose nuko reggae nyinjiyemo vuba. Reggae nyinjiyemo vuba, mu kwinjiramo mvuga vuba maze gukora indirimbo zigera kure ebyiri ubushobozi bwanjye. Urumva ko rero reggae nyinjiyemo vuba, niyo mpamvu izo ndirimbo ahangangeze kuba munze gutya ndiko bw'izo ndirimbo ebyiri. Niyo mpamvu aribwo mukimenya vuba. Mbega muri make ibyatewe n'ubushobozi buke wari ufite? First hari ubushobozi, hari na plan yabanza kugira ngo mbashe kuba wenda se nagira ute nakora ibintu biri strong. Ayo Eli Rukundo afite umukunzi? Mukunzi ndabizi benshi cyane bibaza icyo kibazo. So nyine ukimbajije ari n'abandi hirya no hino bagenda bamuza ikibazo. Mukunzi ndamufite. Umufite? N'umugore cyangwa munacyari kubitegura? turacyabitegura n'abandi. Okay, n'abandi muri kamera babona ko ndacyari mutoya, turacyabitegura nyine ntago araba my wife. Muri mu nzira ubwo muzadutumire n'abafana tuze. Rwose tuzabatumira mwese. Eli Rukundo ni isembogamizi urana nazo muri uyu muzika mu Rwanda, by'umwihariko injyana yawe ya reggae watubwiye ngo urimo, kandi ni injyana ikamenyerewe cyane kuko muri iki gihugu tuza afrobeat rap, ariko injyana ya reggae ntago nyizima abahanzi benshi cyane. Wowe ni isembogamizi urana nazo by'umwihariko mu njyana yawe? Imbogamizi ntabwo zabura. First aho nuye hirya no hino arabambwira ati iyo njyana ya reggae rwose yego urayikunda, nibyo iyo ukora ikintu gikunze first kiba kizakuzanira inyungu, kandi iyo uko gikunze unagikora neza. Ariko arabambwira ngo ntago birimo neza, ngo cyangwa se ngo wayireka ugafata izindi njyana. Ariko rwose izo mbogamizi zo umura nazo z'abancinege bambwira ati wafata izindi njyana, ariko mbega ni ikibazo umura nacyo. Mbega wowe wihebeye reggae nta kandi nawagucinege? Abagucinege wababwira iki? Abancinege nimutuze mutegereze mu bihe bizaza nzabereka udushya. Nzabereka udushya muri reggae nimutuze tuza. Ayo ndi kumwe na Eli Rukundo yatubwiye ngo ni umwami wa reggae hano muri iki gihugu cy'u Rwanda. Birashoboka ko ntago wari uzi umwami wa reggae muri iki gihugu, ariko wamubonye. Ni Eli Rukundo. Niwe. Hanyuma Eli Rukundo ni bihe bikorwa uteganya nyuma y'imyaka 3 uribona he? Nyuma y'imyaka 3 ndibona ku rwego rwo hejuru, bitewe nuko mfite plan y'indirimbo. Nuko navuga ko nakoze indirimbo ebyiri, ariko mfite n'izo ndirimbo zanditse ziri gutegura kuzakorwa muri studio. Urumva ko rero nyuma y'imyaka 3 rwose pe nzabagezaho ibintu bifatika kandi bimeze neza. Munyitege
mu bihanga amaso muzabibona. Okay. Eri Rukundo afite imbuga nkoranyambaga akoresha abantu bamusangaho by'umwihariko abafana be. Abamaze kumenya ko Eri Rukundo nk'umwami wa mbere waraga muri iki gihugu cy'u Rwanda, hari imbuga afite abantu bamusangaho. First mbere ko nangira gukora izo ndirimbo nabanjije urubuga. Mfite urubuga rwa YouTube, ushaka kundayikinga gukora subscribe wasecinga Eri Rukundo kuri YouTube. Eri Rukundo ashaka nko kureba indirimbo zawe kuri YouTube bagakora na subscribe. Yes. Wasecinga Eri Rukundo rwose mitanzania hose. Ukoresha YouTube gusa cyangwa hari izindi mbuga nkoranyambaga ukoresha nka za Instagram, TikTok? Oya, mbo mfite urubuga rumwe ari rwo YouTube. YouTube gusa? Nirwo ndimo nkoresha, ntabwo ndafungura izindi. Instagram zifungure na TikTok kuko hari abantu benshi cyane. Okay. Ayo nari ndi kumwe na Eri Rukundo, yatubwiye ko no umwami wa reggae kandi mwabyumvishe ko ari umwami wa reggae muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nge nakubwiye ngo nibiryo wiziritse tuzahura ubutaha. Ni irihe jambo bababwira babasezeraho? Jambo nababwira first ndabakunda. Kandi namwe rwose uburyo munkunda mura subscribe kuri YouTube bingeraho, comment munyandikira ko munkunda ko mushyikiye. Imana igibongerera umugisha, turi kumwe 5 kuri 5 20 kuri 20 ijana ku ijana. Yali Eri Rukundo ngenda litera bokela Mr. Bra. Biryo wiziritse.